Yes, reka twongere tubasuhuze inshuti bakunzi mukurikiye One Nation Radio, radio ya diaspora nyarwanda. Uyu munsi nanone turongera tuganire. Twerekeje hano mu mujyi wa Kigali aho tugiye kuganira na Honorable Karangwa Kizoroge, kuri ubu akaba ari umusenateri hano mu Rwanda. Gusa si ibyo gusa kuko yagiye aba mu nzego nyinshi zitandukanye, zimwe muri zo yigeze kuba perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora igihe kitari gitoya, yayoboye kandi ikigo cy'ubushakashatsi mu bumenyi n'ikoranabuhanga hano mu Rwanda aricyo IRST, ndetse n'izindi nzego zigiye zitandukanye. Tugiye kuganira nawe kugira ngo tubashe kumenya byinshi bimwerekeyeho, bishoboka ko udukurikiye muri kano kanya ushobora kuba ujya umwibazaho cyangwa se utaruzi. Icyo usabwa ni ugukomeza kudukurikira uciye ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye, aho tugaragara kuri Facebook One Nation Radio, kuri Twitter naho One Nation Radio, kuri Instagram naho ni One Nation Radio, ndetse no kuri YouTube channel yacu ariyo One Nation Radio. Jewe nitwa Simeon Stizo Muhumuza, dukomeze tubane. Twishimiye kwakira mu kiganiro cyacu nahaga. Murakoze, nanjye birashimishije kuba wenda mumpaye uyu mwanya kugira ngo tuze kugira icyo tuganira ku birebana n'igihugu cyacu. Yego. Ngira ngo ikibazo cya mbere naheraho, iyo umuntu asomye amateka yanyu nk'uko nabibwiraga abadukurikiye ni menshi cyane, ariko hano mu Rwanda birashoboka ko no mu badukurikiye harimo abantu wenda bashobora kuba baranyuze mu kigo cya Setandre, ni ikigo mwizemo ariko mukakigamo, no kubadukurikiye icyo gihe hari muri 57, kera cyane, harimo n'abatari babizi ko ari ikigo kimaze imyaka ingana gutyo. Umuntu yakwibaza, yagira amatsiko muri rusange nk'abanyeshuri mwigaga hariya, byari bimeze bite muri icyo gihe? Murakoze. Njye ndi mu bagize amahirwe yo kuba muri promotion ya mbere ya Collège Saint-André. Twatangiriye i Nyanza, tuhamara umwaka, hanyuma turimuka tujya i Rwamagana, hanyuma naho tuhamara umwaka, turahava tuzi Kigali. Niho rero Saint-André nuko yatangiye muri make. Ndi muri promotion ya mbere y'abayitangiye, ariko ni ukuvuga yuko muri iyo promotion hari mu byiciro bibiri. Hariho abari mu ishuri ryitwaga auxiliaire kera, abo barabafashe ngira ngo bari bafite amanota meza ya mbere, batangira umwaka wa kabiri wa college. Hanyuma twebwe twari batoya kuri abo ngabo, twari turangijwe umwaka wa karindwi i Kabgayi. Hanyuma noneho tujya gutangira umwaka wa mbere wa Collège Saint-André i Nyanza. Muri make nibyo yari college ya mbere mu Rwanda, mu mashuri make yari mu Rwanda icyo gihe, kuko uretse Collège Saint-André hari Petit Seminaire y'i Kabgayi, ndetse hari n'iya ku Nyundo, hari na École de Moniteur ya Izaza, ndetse ubwo hari hanatangiye na École de Moniteur yagiye Ibyumba ariko ikomoka i Kabgayi. Donc mukubwira ko mu Rwanda hari amashuri make cyane. Ariko hari na École de Moniteur yo mu Byimana yari ifitwe n'abaprimariste, ndetse n'indi yabaga Isave. Honorable, kiriya gihe ntabwo byari ibintu byoroshye kuba umuntu yabasha kwiga, noneho bitewe n'ubwoko bwanyu, ariko si namwe gusa n'abandi bagenzi banyu nk'abanyeshuri, byabashaga gukunda gute? Icyo gihe dutangira muri za 57 tuvuye muri internet, nibyo bitaga internet, umwaka wa gatandatu, njye nawe yigiye Rwamagana. Hanyuma duhura n'abandi bana bari bavuye mu zindi internet hirya no hino mu gihugu. Ntabwo ikibazo cy'amoko, ibyo bita amoko mu Rwanda, cyashingirwagaho muri icyo gihe kugira ngo umuntu abone ishuri. Umuntu yabonaga ishuri kubera ko yatsinze ibizami byatanzwe. Habaga ibizami ku rwego rw'igihugu, wabitsinda ukajya mu ishuri wasabiye. Baduhaga
urwandiko turangije interina tugasaba amashuri ukandika amashuri 3 hanyuma watsinda bakazaguha amashuri baguhaye. Ntabwo icyo gihe ibintu bijyanye n'amoko byaje kuza nyuma, ntabwo byakoraga muri icyo gihe. Yego. Byari ikibazo cyo kubitsindira gusa. Yego. Murasoje rero amashuri mu Rwanda, ariko mwaje no gukomereza hanze. Umuntu aramutse anavuze ko muri mu bantu mu Rwanda kubera icyo gihe bitari byoroshye babashije no kubona impamyabumenyi zinahanitse mu gihe cy'imyaka yo hambere, ntabwo byabaga byoroshye. Umuntu yakwibaza ati byabashobokeye bite kuno no kugera n'aho mubona amahirwe yo kujya kwiga hanze y'u Rwanda? Muri icyo gihe ibintu byari bitangiye kumera nabi mu Rwanda. Politike itangiye gufata intera y'ivangura nk'uko byari byaratangijwe mu myaka ya mbere muri za 57 na za manifesto bita manifesto y'abahutu. Donc byari bimaze gufata intera itari nziza, kandi nk'uko mubizi nyine muri 62 niho habaye independence y'igihugu, ibintu byahindutse, habaye repubulika, ndetse na politike y'u Rwanda ishingiye koko ku byo bitaga amoko. Ni ukuvuga rero yuko njyewe mvuye muri Collège Saint André, ntabwo ariho narangirije, nagiye mu bafureri, nkora postura, nkora na noviciat mu bafureri, hanyuma nza kuba umufureri Josephite. Hanyuma mu gihe gitoya ndangije noviciat banyohereza kujya kwiga i Bugande. I Bugande mu ishuri n'ubu riracyahari hariya Entebbe ryitwa St Mary's College, yayoborwaga n'abafureri b'abakanadiye, Brothers of Christian Instruction. Bon, ndahiga, hanyuma abafureri baza kubona scholarship, batuvana aho ngaho twari babiri tujya i Burayi, tujya kwiga mu Bwongereza. Ubwo ndabicamo muri make, tuza kuva mu Bwongereza tuza mu Bubiligi. Mu Bubiligi mpindura amashuri gato, ntangira école technique, niga icyo bitaga scientifique industriel, ndayirangiza. Hanyuma nza kujya muri Université catholique y'i Louvain. Donc aho ngaho ntabwo mbinamo byinshi cyane kuko nigeze kubivuga mu buryo buhagije, kandi igihe dufite ubu ngubu ni gitoya. Ariko muri make nakubwira yuko kuva na mbere ndi mu Rwanda, yewe turangiza na primaire no muri Saint André aho ngaho, nakunze kwiyumvamo science. Icyo gihe mu Bubiligi bwo hari mu we mwaka? Nagarutse naje mu Bubiligi tuva mu Bwongereza muri 64. Yego. Ni ubwo nakomeje nyine niga scientifique industriel, hanyuma noneho muri 66 nibwo nagiye Louvain. Yego. Niga bon, nsaba kujya kwiga, nabanje gusaba kujya kwiga imibare baranyangira, kuko igihe ntabwo bumvaga yuko umwirabura ashobora kujya kwiga science. So bansaba kujya kwiga ibindi bitari science, kujya kwiga iby'amategeko, social sciences muri rusange. Ariko kubera yuko burya mu mashuri buri mwana wese aba afite ikintu akunda kandi akakiyumvamo, kandi icyo akunda akaba ari cyo ahora yiga ashyizeho umwete, ugasanga n'ibindi ndetse atanabyitayeho. Nanjye kubinyerekeye numvaga science aricyo kintu kindimo, imibare, ibyo bya science, bya chimie, bya physique, nibyo numvaga bindimo. Ubwo rero bamaze kunyangira kujya kwiga imibare ndahatiriza, ariko nza kugira Imana, umusenyeri wari vice recteur wa Université catholique ya Louvain baza kunyemerera, ariko bampa condition, barambwira ngo turakwemereye ujye kwiga muri science icyo ushaka kwiga, ariko nutsindwa tuzakwirukana, ntabwo ahandi tuzakwemerera.
ibyo mbivugiye kubera yuko mu byanteye umuhate byatumye nshyiraho umwete kugira ngo nabishobore nuko nari mfite icyo kintu cyo kuvuga ngo nutsindwa tuzakwirukana nta n'ahandi uzabona wakwiga muri Louvain muri Université Catholique ya Rwanda. None si icyo gihe umuntu nanone yagira amatsiko kwiga siyanse byari ibintu bibarimo koko cyane ko ari n'amasomo akenshi n'ubu ngubu uyu munsi wa none abandi banyeshuri bakunze kuvuga ko agoye akomeye kwiga. Mwebwe ni iki cyabashoboje kuvuga muti ariko ngiye nakomeza siyanse? Ni rwa rukundo cyangwa? Urumva nakubwiye ko mvuye mu Bwongereza nje mu Bubiligi nakoze icyo bitaga scientifique industriel ni siyanse. Donc urumva rero niho nakomereje ndabikunda mbijyamo nkumva ari byo nishoboye. Ibijyanye n'indimi bijyanye na social sciences narabyiga kugira ngo mbone amanota ariko ntabyiyumvamo. Ntabyiyumva. Ubwo rero muri Louvain baje kuza kwenyemerera kunyandika muri chimie. Bon ndabyiga ngira Imana ntabwo nigeze nsindwa na rimwe. Narize ndarangiza ubwo ndabivuga muri make ndangiza bachelor degree hanyuma ni ibindi bikurikiyeho noneho nza kuba admis nza kwemererwa gukora PhD muri chimie. Umwarimu wanyoboye wankurikiranye muri bachelor degree no muri intermediate courses zo kugira ngo ushobore kujya muri PhD. Donc niwe wasabye ko nakora PhD kandi nkayikorera muri laboratoire ye akanyobora. Guhera icyo gihe rero nari maze kwiyumvamo neza ibijyanye na siyanse ntabwo bagifite ntaki kandi nabo barimu nabo bari bafite ibyo bintu byo kuvuga ngo muri laboratoire ntiyakwiga siyanse muri icyo gihe cyacu. Nabo bari bamaze kubona yuko nari bishoboye kuko ntabwo nigeze nsindwa kandi igihe cyose natsindaga n'amanota meza cyane. Nk'abanyarwanda rero muri icyo gihe mwabaga muri Burayi, munsi turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi twizihizaho ubwigenge, tariki ya 4 tukizihizaho kwibohora mu Rwanda. Hashize imyaka 26 hari urugamba rwabaye rwo kubohora igihugu, ariko muri icyo gihe wenda tuvuye gato mu bijyanye n'amasomo aho mwabaga nk'abanyarwanda babaga bari Burayi mwabashaka guhura mukagira uko muganira nk'abanyarwanda ku bibazo by'igihugu? Twarahuraga cyane cyane nkatwe ubwo ndavuga groupe yacu twari impunzi. Reka nkubwira akantu gato kakwereka icyo twari turi icyo gihe. Mu Bubiligi u Rwanda rwari rumaze kugira ambasade, hariyo ambasade wa Munyaneza, Augustin Munyaneza. Twigeze kwikora tuzi neza ko ari uburenganzira bwacu tujya gushaka pasiporo nyarwanda. Araza ikintu yatubwiye ni kimwe gusa, yatubwiye ngo ariko ntabwo muramenya ibyanyu uko byabaye, ngo ntabwo muramenya ko mutari abanyarwanda, nimumvira ahangaha kuko mwateye ambasade y'u Rwanda, nimutahava vuba ndahamagaza abapolisi. Ibyo nkikubwiye kugira ngo nkubwire ngo icyo twari icyo gihe, kandi ndabikubwira kugira ngo nakumenyesha yuko mu byaduteye imbaraga zo gukora, zo guhura, zo kuganira ku cyo turi cyo, nicyatumye tuba icyo twari icyo gihe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo umugabo akwirukana kera akakumara ubwoba. Ibyo byose rero byatumaga duhura tukaganira kuri situation yacu, tukaganira ndetse tukaganisha n'ahazaza hacu n'ahazaza h'igihugu cyacu. Ariko cyane cyane twahuraga dushakisha ukuntu twafasha n'abarumuna bacu bari basigaye batatanya hirya no hino mu Burundi no mu bindi bihugu, uko twashoboraga kubishobora kose, uko twashoboraga kubonera financial support cyangwa se scholarship, twakoraga ibishoboka byose kugira ngo nabo baze. Nibyo rero twahuriragamo tukaganira kuri situation yacu, tukaganira n'ukuntu twafasha n'abarumuna bacu kugira ngo nabo bashoboye kujya kwiga. Ikintu twatwemeje imbere ni ukwiga. Muri 87 kugira ngo nibwo mwafashe icyemezo cyo kujya mu muryango wa FPR Inkotanyi.
ni iki cyabateye gufata icyo cyemezo? ubwo urakoze cyane kuri icyo kibazo. 1987 ntabwo nari nkiri mu Bubiligi. Icyo gihe deja nari umwarimu nigishaga muri universite yo muri Congo y'uyu munsi, kuko icyo gihe yitwaga UNAZA. Nari Bukavu hariya mu cyo bitaga n'ubu cyahari cyitwa ISP, Institut Supérieur Pédagogique. Ni ukuvuga rero yuko ntabwo twataye umurongo, twarakomeje aho twari turi hatandukanye, twakoraga hatandukanye, twakomeje kwibaza kuri ibyo bibazo, ariko kandi tukanabishobozwamo cyane nuko twatotezwaga. Aho twari turi twaratotezwaga, mu Rwanda ntitwashobora kuhagera. Ibyo rero byari ni wa mugani nakubwiye ngo umugabo akirukana kera akakumara ubwoba. Hanyuma na mbere yuko RPF itangira, hatangiye ranu ibitekerezo bya ranu byari bimaze gukwira hirya no hino, abantu batangiye kubyumva. Muri 1987 umuntu avuze muri make yihuta, nibwo RPF yatangiye. RPF yatangiye isanga deja abantu bari bafite ibyo bitekerezo byo kwibaza ahazaza h'igihugu, kandi ahazaza h'igihugu n'ahazaza h'Abanyarwanda muri rusange. Ni ukuvuga rero yuko ntabwo ari ibintu byadutunguye, ni ibintu byadusanze turi muri iyo mood. Abanyarwanda bose mwari muri aho ngaho, wenda muri kumwe musangiye twese rwose nk'abitsamuye, ku buryo kujya muri FPR ni ikintu cyabaye vuba cyane, nta n'uwazo yaje. Imbogamizi rero uyu munsi hari abana, hari urubyiruko batumva muba mwaranyuzemo ibyo bitari byoroshye, ariko byabaga bimeze biti icyo gihe? Cyane cyane nk'aho twari turi muri Congo, kuhakorera nk'ibyo ngibyo bijyanye na politike ntabwo ari ibintu byoroshye, kuko twari twaragombye kwitabaza kugira ngo dushobore kubaho, dushobore no gukora. N'amazina yawe ari amazina yari yacu, ariko kuko muri Congo cyangwa se muri Zaire icyo gihe hari n'Abanyarwanda bahatuye hariya mu Kivu y'Amajyaruguru, na Kinshasa bari bahari benshi cyane, no mu yindi migi za Lubumbashi, za Kisangani, hose Abanyarwanda bari bahari. Twitaga amazina yacu, ayo twabanagaho n'ay'Ubukirisitu, kuko ibyo byari byaraciwe muri Zaire yose. Ni ukuvuga rero yuko gukorerayo politike ntabwo byari ikintu cyoroshye, ariko twarabikoraga, tukabikora rwihishwa, ubwacu tuzi neza icyo turimo, ibyo dukora uko tubikora. Ariko nagira ngo mbone umwanya aha ngaha nshimire urubyiruko rwacu rwose. Ngira ngo uko tugenda duhererekanya muri iki gihugu cyacu, icyo kintu cyari gikwiye kuzasigara, kandi kikazahora kiba imbarutso cyangwa se ikibatsi mu rubyiruko rw'Abanyarwanda, kwiyumvamo ubwo bushake niyo mpano yo guhora iteka bari hafi gutabarira igihugu bibaye ngombwa. Urugamba rutangiye rero ngo mwumvaga bimeze bite? Urugamba rwatangiye burya rero muri FPR ntabwo urugamba ariko rwari rwimirijwe imbere. Twabyitaga option 0. Ni ukuvuga yuko FPR mu ngamba zayo, muri priorite zayo, yari ukumvikana, yari ukuganira n'abandi Banyarwanda n'abari mu Rwanda, bari bafite ubutegetsi mu Rwanda, kuganira kugira ngo abantu bicare baganire, basuzume amateka yabo, barebe impamvu zateye ibyo twari turimo, impamvu zatumye Abanyarwanda batatana, izatumye Abanyarwanda batotezwa, kugira ngo abantu bumvikane, noneho bagaruke kuri cya gicumbi cy'Abanyarwanda nk'uko byari bimeze mbere. Ibyo rero byarageragejwe, FPR yarabigerageje, ikoresha inzira zose zishoboka kugira ngo ibyo biganiro bibeho, urumva. Ariko abari hano mu Rwanda barafite ubutegetsi, baranangira. Muri uko kunangira rero burya ni nayo mpamvu y'intambara. Ntabwo FPR yatangiye ifite gahunda yo kujya mu ntambara. Yego. Uyu munsi turi tariki ya mbere, musibe ejo n'ejo bundi azaba ari tariki ya 4. Nk'iyo igeze mwebwe, ni iki gikunze kubagaruka umutwe wanyu? Ikintu gikunze kungaruka mu mutwe, nta nubwo ari kuvuga ngo gikunze kungaruka mu mutwe, navuga yuko kimpora mu mutwe. Nonko nabifatanyije n'ubuzima bwanjye bwose icyo nabaye cyo, kuko maze kwiga igihe cyose nabaye mu burezi,
ikintu kingaruka mu mutwe rero ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere abantu mu gihe gitoya tubaho kuri iyi si tugomba gushyira imbere ni ugukunda igihugu cyawe, ariko ukagikunda wimazeyo wowe wese, ukagikunda udashingiye ku nyungu zawe ku giti cyawe, ukagikunda wubakira ku nyungu rusange za bene igihugu, ari abariho muba muri kumwe icyo gihe, ari n'abazaza n'igihe utazabona hari. Nicyo kintu rero ngewe mbona gikomeye cyane twavanye no muri aya mateka yacu, ndetse no mu mateka ya RPF. Noneho unagiye no muri rwa rugamba byabaye ngombwa yuko ruba, ntabwo rwajya gushoboka hadashingiwe, hatubakiwe kuri uwo muco, kuri iyo ndangagaciro yo gukunda igihugu. Yego. Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 irabaye, ariko irangiye ngo igihugu cyasaga nkaho gihereye kuri zeru, ntabwo byabaga byoroshye. Icyo gihe nihe mwenda mu nzego mwe mwari murimo muyoboye, nihe byari bigoranye cyane? Rwose urakoze cyane kuri icyo kibazo. Tugitangira dutashye muri 1994, nakubwiye ko nigishaga na mwarimu muri universite yo muri Zaire, kugira universite yari imwe muri campus zitandukanye. Naraje mu Rwanda uretse kwishimira kugaruka gutaha mu Rwanda n'abandi, umusanzu natanze kandi nafashijwemo n'ubuyobozi bw'igihugu ni ukujya gutangiza universite y'u Butare, Université Nationale y'u Rwanda. Twaje gutangiza muri 1995. Hanyuma ariko iruhande nari mfite n'indi nshingano yo kongera gutangiza ikigo cy'ubushakashatsi cyitwaga IRST. Abantu b'i Butare nk'uko abantu babizi, muri Butare hapfuye abantu benshi cyane. Jenoside i Butare yagize umwihariko. Ni ukuvuga rero ko muri ibyo bigo byombi cyitwa ibyo bitaga Abatutsi bose bari barapfuye, kandi bari bahari benshi b'abarimu n'abanyeshuri. Muri IRST nuko abandi batahigwaga batishwe bo bari barahunze bose. Donc ni ukuvuga yuko twatangiriye ntabwo ari muri zero, ni under zero. Ariko kubera wa muhate, kubera rwa rukundo rw'igihugu, kubera na za objectives za RPF abantu bari bubakiyeho, byaradushoboje twese turafatanya. Ubwo ibintu byari bigoranye ni ukubona abakozi kugira ngo bikore. Twari dufite iyo nshingano yo kuvuga ngo byanze bikunze ibyo bigo byose, reka tuvuge nka IRST, nka Université Nationale y'u Rwanda n'ibindi byose mu gihugu byose byari byarasenyutse, byarabaye amatongo pratiquement. U Rwanda mu magambo make, u Rwanda ntirwari rukiriho. Abanyeshuri bari nkabangaye muri kaminuza? Bari bake cyane. Twatangiranye abanyeshuri bake cyane, nta nubwo bari bageze no ku 2,000. Bari bake rwose. Ariko icyadufashije nanone ni ukubera yuko mu mateka y'igihugu cyacu abanyarwanda babujijwe kwiga. Kuko kwiga mu Rwanda byari ikintu cyo gutoranya cyane, hakiga bakeya. Nk'urugero naguha ni uko Université Nationale y'u Rwanda tumaze kuyitangiza mu myaka 3, 5 na 5 na 6 na 7, hari yamaze kurangiza abanyeshuri bakubye hari inshuro 3 abarangije muri ya myaka yose kuva Université y'u Rwanda itangira muri za 1963. Donc ukubwira yuko icyo gihe abanyeshuri barabyitabiriye benshi cyane. Hari urubyiruko rwari ruvuye hanze rwaracishije amashuri, hari abari mu Rwanda bari barabujijwe kwiga, banakuze, ariko bose barabitabira kwiga, baraza bariga bafite umuhate, bafite ubushake. Ibyo nabyo byatumaga abantu bagira ubutwari bwo gukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bige. Yego. Hanyuma nyuma yaho mwaje no kuyobora komisiyo y'igihugu y'amatora. Mbere yo kujya muri komisiyo nari muri IRST, hanyuma muri 2003 bashyira muri komisiyo y'amatora yari itangiye.
nyibera perezida ariko mu buryo butari imikorere ihoraho ya buri munsi kuko nakomeje kuyobora icyo kigo cya IRST nyuma y'amatora muri 1994 noneho banyimurira muri universite mba umuyobozi wa Université Nationale y'u Rwanda muri 1996 irangira banyimurira muri KIST ngurana n'uwari recteur wa KIST agiye Butare nangiza muri KIST so naje kuva muri KIST nyine njya muri Sena ariko hagati ya KIST na Sena ngira ngo nabanje kumara nk'imyaka 2 muri kiriya gihe rero cy'amatora ngira ngo hari imbogamizi wenda ziba uyu munsi abanyarwanda badukurikiye muri kano kanya baba batumva mwe muha murimo wenda mu nshingano ni izihe mbogamizi cyangwa se challenges mwagize numva kuva muri 2003 kugera na 2011 hari imbogamizi ziba zirimo burya rero imbogamizi ntabwo dushobora kubura ariko kandi imbogamizi iyo ugize imana zikabaho muri system iri yubatse neza kandi mu byo ukora byose iyobowe nuko gushaka kubaka igihugu za mbogamizi hari ubwo kenshi ziguhindukiramo opportunities mu matora warumbajije ntangira muri komisiyo y'amatora kuba umuyobozi wa komisiyo y'amatora mu 2003 ubwo twateguraga nyine amatora y'umukuru w'igihugu amatora y'inzego z'ibanze amatora y'inteko rusange bagize inteko rusange imbogamizi zari nyinshi cyane kuko mu Rwanda mu mateka y'igihugu cyacu nibwo bwari bigiye kuba ubwa mbere habaye amatora ku buryo bwisanzuye ku buryo bwa demokarasi nakubwira kuko umwanya dufite ni muke cyane ariko navugamo imbogamizi zimwe zanavuyemo opportunity hanyuma zinagaragaza bya bintu navugaga mu kanya bijyanye n'urukundo rw'igihugu kuko iyo ukunda igihugu ukacitangira ukagikorera maze kubona yuko nta cyakunanira nta cyananirana icyo washaka cyose wakigeraho muri ayo matora yo mu 2003 ikibazo twabanje kugira ni ikibazo kijyanye na mikoro n'amafaranga twari dukeneye amafaranga menshi cyane kuko byari gutangira nko kubaka inzu byari gutangira twari dukeneye amafaranga menshi cyane icyo gihe umuzungu wari uhagarariye Union Européenne witwaga Jeremy sinzi niba kibaho n'ubu ndavuga ngo yitwaga ariko wenda ashobora kuba kiriho Jeremy aza gutanga condition ngo ya Union Européenne yuko tugomba gukurikiza gahunda yabo y'amatora kugira ngo bashobore kuduha amafaranga bababwira ngo nimukurikiza gahunda yacu kuko bashaka yuko tubanza gutoresha abagize inteko ishinga amategeko noneho perezida akazatorwa nyuma none ariko ntabwo ari gahunda ya leta ari kubanza kugira amatora presidentielle hanyuma hakaba amatora y'inteko ishinga amategeko bo rero bari batubwiye bati nimukurikiza iyi gahunda twego turabaha amafaranga yose yo gutoresha ariko kuko twari muri system nubwo hari ibibazo byinshi cyane ariko twari muri system yubakiye kuri kwa gukunda igihugu yuhagiye kukwiha agaciro donc abo bazungu leta yacu ibabwira ko no tugomba gukurikiza gahunda y'igihugu gahunda y'abanyarwanda uwashaka gufasha yafasha utashaka akarorera iyo rero twagize ikibazo cyo kuvuga ngo ariko aya matora turagenda dute ndabyibuka Ministre Kaberuka niwe ari Ministre wa Finance twagiranye inama nakomeza no kumushimira rwose nzamushimira buri gihe twagiranye inama hanyuma ubwo arambwira ati professor ati abazungu amafaranga yabo ni mpanguhe iyo bayaguhaye bagushakaho ibindi none rero twebwe kuko turashaka amatora n'ay'abanyarwanda bagomba kwishyiraho ubuyobozi bwabo tugomba kubikora nk'abanyarwanda tugomba kwishakamo imbaraga icyo kintu cyaranyubatse duhera aho ngaho ntangira gukorana n'uwari prefe wa Kibungo Ambassador Kimonyo nawe nshimira cyane
waje kudufasha rwose kuko yanyubatse kandi ngira ngo n'abandi twakoranaga yarabubatse n'abanyarwanda muri rusange yarabubatse kuko ni naho abantu batangiye kuvuga ngo icyo twebwe abanyarwanda twashaka tucyumvikanyeho twese twakigeraho byanze bikunze. hanyuma hari ibintu bijya bikunda kubaho by'uko nk'uko n'undi mu bitubwiye abanyamahanga cyane cyane mu bihugu by'i Burayi iyo bateye inkunga usanga hari ibyo bifuza kuri Afurika cyane cyane ku banyafurika nubwo biba byitwa ko ari impano ariko ugasanga wa mugani hari ikindi kibikurikiye ariko hari n'ibibaho mu matora ugasanga baranenga baravuga ko mutagendeye ku mategeko ya nyayo ko habayemo uburiganya nka komisiyo y'amatora mu gihe wenda mwari mukirimo ntabwo mwigeze muhura n'ikibazo nk'icyo ngicyo. Ibyo bibazo twahuye nabyo kuko icyo bashaka ko dukora sibyo twakoraga. Twebwe twakoresheje amatora urumva yari ashingiye ku bushake bw'abanyarwanda ashingiye no ku bushobozi bw'abanyarwanda kuko nakubwiraga mu kanya nibo batanze ibyangombwa byose kugira ngo amatora ashobore kubaho. Urumva dukora amatora yitabiriwe n'indorerezi z'isi yose n'abanyarwanda b'ingeri zitandukanye. Ibyacu twakoze mu matora harimo transparency iteye ubwoba ku buryo nta kintu twahishe urumva kuko icyo twari twimirije imbere nka komisiyo yari ihagarariye igihugu kandi twagenderaga kuri politike y'igihugu icyo gihe n'ubu igikomeza yari ukuvuga ngo duhe urubuga abanyarwanda bakore icyo bashaka bashyireho ubuyobozi bishakira kugira ngo ubwo buyobozi abe nabwo buzatangira gukosora amateka y'igihugu cyacu. Ni ukuvuga rero ko abazungu aho ngaho twagiranye ibibazo bitari bikeya twagiranye ibibazo bitari bikeya kuko icyo gihe ikintu cyabaje no kubatangaza bo bari bazi yuko abakandida batandukanye bo muri mitwe ya politiki itandukanye badashobora kuzemerwa kuko bari bafite za prejuje ariko baremewe na Twagiramungu yajemo umukandida urumva tumuha ibyangombwa byose abona ibyangombwa byose byahabwaga abandi bakandida bose uhereye kuri nyakubahwa perezida wa repubulika icyo gihe yari kandida wa RPF donc ibyo yahabwaga nk'umukandida nibyo n'abandi bakandida bose bahabwaga batwagiramungu banayinzira ba Rivera Mukabaramba nawe yari umukandida aza kuza kuvamo hagati abo bose n'abandi bakandida bigenga bari bahari bose babonaga ibintu bimwe urumva. Abazungu rero buriya mwebwe mukiri batoya muzanabamenye iyo umuzungu muri system yabo ya mpatsibihugu iyo babona ukora ibintu bakabona bigenda neza ni ikibazo kuri bo kiba ikibazo ahubwo noneho bakashaka ibishoboka byose kugira ngo bagaragaze ko ibyo wakoze urumva ari byo bibazo. Ariko twahanganye nabyo abo bazungu hari ba ambasaderi hari ambasaderi w'umunyamerika hari abungu nakubwiraga Jeremy wo muri Union Européenne twahanganye nabo kuko bashaka kudukoresha ibyo bashaka bo ariko twebwe tukababwira ati twebwe turakorera abanyarwanda. Muri 2010 noneho nayo mutugeho mu 2010 ibyo ntabwo yatugoye cyane nk'ayo mu 2003 kuko ari mu 2010 twubakiye kuri byinshi byari byarabonetse kandi byatanzwe n'abanyarwanda byaturutse mu mbaraga z'abanyarwanda. Ubwo ndashaka kuvuga ibikoresho byinshi hafi ya byose twakoresheje mu matora yo mu 2010 byaturutse mu musaruro w'abanyarwanda muri ubwo bushake bw'abanyarwanda mu matora ya 2003. Amatora y'ibihumbi 2003 buriya yabaye intangiriro cyangwa se yabaye foundation yandi matora yandi yakurikiye. Uno hado ngira ngo nanone mu nshingano nanone mwagiye muhabwa harimo no kuyobora kaminuza ubu basigaye bavuga ko ari cyahoze ari KIST. Hari abanyeshuri benshi ubu bashobora no kuba bakurikiye mu kiganiro twagiranye namwe ariko nibihe bihe wenda byanyu bari byinshi ariko nibe mutajya mwibagirwa cyane muri cya gihe muyoboye ya kaminuza.
reka mpere Butare. Nyobora Université Nationale du Rwanda cyangwa National University of Rwanda, NUR. Ibihe byiza, hari ibihe byiza, hari n'ibindi bihe bibi, ariko wabihuza ukaza kuvanamo umusaruro. Ariko cyane cyane ibyiza bikaba byakurura ibibi kugira ngo nabyo bive mu nzira. Ikintu cyashimishije, kamere ku byanshimishije, ikintu cyashimishije ni umuhate, ni ubushake, ni imikorere, ni imikoranire hagati y'abari bagize inzego zitandukanye muri iyo kaminuza y'Ubutare, uhereye no ku banyeshuri. Ubwo bushake, uwo muhate, iyo mikorere, iyo mikoranire hagati y'inzego zitandukanye za kaminuza ni ikintu nabonye nacyo cyari cyubakiye kuri ya ndangagaciro yasaga naho ari urumuri rushya rw'igihugu, rwo gukunda igihugu, rwo kwishakamo ubushobozi, rwo kwishakamo ibisubizo by'ibibazo ibyo ari byo byose. Ibyo kintu rwose nakibonye haba mu barimu, haba mu banyeshuri, haba mu bakozi basanzwe ba kaminuza. Icyo ni cyo kintu nabonye cyari gishimishije cyane. Imbogamizi nuko twakoze muri iyo myaka, mushobora kubyumvisha, ntabwo byari byoroshye ku bijyanye n'amikoro. Ntabwo amikoro yari ahagije ngo dukore ibyo twifuza gukora byose, ariko kandi n'ayo mikoro twasaga n'abayafite kurusha n'izindi nzego za leta. Ayo mikoro nanone bayagereranya n'amikoro y'igihugu icyo gihe. Ariko n'ayo mikoro makeya twari dufite muri kaminuza, nayo yabaye imbarutso yo kwishakamo izindi mbaraga zatumye dukora ibintu byinshi cyane muri kwa gufatanya muri ya mikorere, muri ya mikoranire. Ngeze muri KIST rero naho nahasanze uwo muco, urubyiruko rwo muri KIST. Ikintu nasanzeyo, bari bafite inyota yo kwiga, muri condition wenda zasaga n'iziruta gatoya izo muri NUR, kuko KIST yari ifite special financial support, mainly yabaga muri World Bank. Ariko ubwo bushake, iyo nyota yo kwiga, iyo nyota yo kumenya, nayo narayihasanze. Hanyuma ngira ngo ubwo mutubwiye muri KIST, ariko nta mbogamizi yabayemo cyane. Imbogamizi najyaga nkunda wenda kurwana n'abanyeshuri n'abarimu ku bijyanye no kubahiriza igihe cyo kwiga, ibyo kwiga. Donc urumva KIST yari mu mujyi wa Kigali, kwigira mu mujyi ntabwo ari kimwe no kwigira za Butare. Ngira ngo urumva ko icyakururaga abanyeshuri hano muri Kigali ntabwo ari kimwe n'ibyakururaga abanyeshuri muri Butare. Ngira ngo uru rubyiruko ushobora kumva icyo nshaka kuvuga. Hanyuma rero umuntu yavuga ko ubuzima bwose mwaciyemo, kuba impunzi n'ibindi, byabafashije bite guhinduka abo muri bo umunsi? Reka ngaruke kuri wa mugari naguciriye ngitangira, ngo umugabo akirukana kera akakumara ubwoba. Burya kuba impunzi, twebwe twari tukiri bato, ariko ntabwo twari impinja, twari muri za koro segonderi ubuhunzi butangira. Ni ukuvuga ko burya abababaye cyane ni ababyeyi bacu. Ababyeyi bacu batangiye ubuzima bushya batigeze banatekereza ko bazabujyamo, aho bari mu gihugu bitandukanye, bagenda bajugunywa mu mashyamba nk'inyamaswa, bagira ubuzima bubi, ariko muri ubwo buzima nanone bafite wa muhate wo gukora ibishoboka byose kugira ngo abana babo bige. Urumva ko nibo bababaye kuturusha. Hanyuma natwe mu bihugu bitandukanye aho twari turi, ari abari Burundi, ari abari Bugande, ari abari mu bindi bihugu bitandukanye, natwe twari icyo gihe nakubwiraga twari Burayi. Urumva twari banyamwigendaho, umuntu akirwanaho kugira ngo ashobore kwiga. Abandi bagenzi bacu babaga mu Rwanda bari bafite za scholarship z'u Rwanda cyangwa se bahabwa n'abazungu. Ariko kuba twari muri izo conditions nabyo
byatubereye opportunity yo gukora, yo kuba serious, yo guharanira kugera kuko twagomba kugeraho, yo kutarangara. Burya mu buzima bwacu nk'abantu, iyo uri muri conditions zitari nziza ariko kandi ushaka, bigutera umuhate wo gukora ibishoboka byose. Iyo nta kindi kikurangaza, bikaguha imbaraga zo gukora ibishoboka byose kugira ngo bya kindi ushaka ukigereho byanze bikunze, ndetse no kugira ngo wa wundi wakubujije kuba wakigeraho ababazwa n'uko bakigezeho. Hanyuma mu gihe mumaze muri mu muryango wa RPF Inkotanyi, hari amasomo menshi umuntu aba amaze kwigiramo, ariko hari mwe mwavuga muti n'isomo umaze kugera muri uyu muryango, umuntu yavuga ko muri namwe mu bantu bamaze n'igihe kirekire, irihe somo mumaze kwigira? Amasomo nigiye muri RPF ni menshi, ariko reka nkubwire iry'ingenzi mbona yandi yose yubakiyeho. Icyo RPF ntazibagirwa kandi nyikundira, ntekereza ko n'abandi bagenzi banjye bayirimo duhuje imyumvire iganisha aho ngaho, nuko RPF yaharaniye guhindura amateka mabi y'igihugu cyacu, guhindura amateka mabi y'igihugu cyacu. Yarayubakiwe ku gutandukanya abana b'Abanyarwanda, abana b'Abanyarwanda, kandi hagamijwe inyungu za bamwe. RPF rero yabereyeho n'ubu kandi nicyo ikishingiyeho, urumva, ni uguharanira kubaka u Rwanda rw'Abanyarwanda bose, nta n'umwe uruhejwemo, nta n'umwe urufitemo uburenganzira kurusha undi. Niyo kabone abantu turi abantu, ngo hari abantu haburuntu, n'uwahirahira agashaka gutatira izo ndangagaciro cyangwa se izo ntego, urumva, RPF ikora ibishoboka byose kugira ngo abantu bagaruke mu ruhongore rwo guharanira kwa guhindura amateka y'igihugu cyacu. Ntabwo naba mbeshye mvuze ko muri bamwe mu bayobozi umuntu yavuga ko bamaze igihe mu nzego zitandukanye mwagiye muyobora z'igihugu cyacu, ariko ko hari urubyiruko rudukurikiye hano muri kano kanya muri iki kiganiro rushobora narwo wenda kugira rubabonamo nk'icyitegererezo, cyangwa se mushobora no kugira inama umunyapolitiki mwiza kuri kuba ameza ate. Niyihe nama mwagira urubyiruko muri rusange? Urubyiruko ntabwo ari mu Rwanda gusa, ndatekereza mu bihugu byose, urumva, abantu bose bagira umwanya wo kuba mu rubyiruko, bagakura, ndetse bakava no mu mirimo bagasaza. Urubyiruko ni intango y'ubuzima bw'igihugu, ku bijyanye n'urugendo rwo kubaka igihugu. Ni ukuvuga rero yuko urubyiruko rwacu rw'Abanyarwanda, iyo nkunze kubivuga iyo mbonye umwanya, ni ukuvuga yuko bafite inshingano eshatu zikurikira. Inshingano ya mbere ni ukumenya amateka y'igihugu cyacu, bakayamenya koko, kandi bakayamenya mu kuri kwayo, kugira ngo bashobore guhitamo. Noneho bahitemo ya ntumbero, bahitemo ya nzira iganisha guhindura ayo mateka mabi y'igihugu cyacu. Niyo nshingano ya mbere mbona urubyiruko rugomba kugira. Kuko igituma mbivuga ni uko muri iki gihe turimo hari abagorekana ayo mateka, ariko bafite ibyo bagamije, kandi bagamije no kuyobya n'urwo rubyiruko kubera hazaza h'igihugu cyacu. Cya kabiri rero nanone cyakubakira kuri icyo cya mbere, urumva, ni uko bamaze kumenya ayo mateka bagahitamo noneho gukomeza aya mateka meza turimo RPF iganisha kubaka igihugu gishya cy'Abanyarwanda, urumva. Urubyiruko bagomba kumva neza ko bafite inshingano, urumva, bafite inshingano zo kuzaba inkingi yo gusigasira ayo mateka mashya igihugu cyacu kirimo, kuko ejo n'ejo bundi nibo bazabibazwa. Icya gatatu ni uko urwo rubyiruko rugomba kumenya yuko twebwe abakuze
babaye mu gihe cyashize dukuze turi mu nzira zo kuva tukababishya bagakomeza ntibagomba na rimwe kutwiganaho ibibi kuko turi abantu bagomba gukora ibishoboka byose bakazakurikiza ibyiza biganisha kubaka igihugu cy'abanyarwanda ibintu bikorwa byose bishingiye ku gukunda igihugu. N'ibyo bintu rero uko ari bitatu mbona urubyiruko rwacu rukwiye guhora rutekereza rwibutswa rukaniyibutsa kugira ngo ejo h'igihugu cyacu hazabazwa urwo rubyiruko uko rugenda ruhererekanya tutazasobanya. Kuri icyo cya nyuma muvuze cya gatatu, iyo mubonye u Rwanda rwa mbere ya jenoside n'u Rwanda rwa nyuma ya jenoside ubu hashize imyaka 26, n'iki kibashimisha? Ikinshimisha ni uko ibintu byinshi byahindutse. Nshimishwa mbere na mbere n'ubuyobozi bwiza igihugu gifite butandukanye n'ubuyobozi u Rwanda rwagize muri ayo mateka mabi yose yahise. Dufite ubuyobozi burangajwe imbere n'ubushake bwo gukorera abanyarwanda bose. Ni ikintu cyiza rero urubyiruko rugomba kwigiraho, kandi ibyo bintu n'abazi gusenga bakabisaba Imana kugira ngo aribyo bizakomeza muri iki gihugu cyacu. Honorable, reka tubashimire cyane ku mwanya wanyu mwemeye kuduha kuri uyu munsi, hanyuma ngo hari ubutumwa wenda mwaba dukurikiye dusoza mwabubaha, ariko twishimiye kuba mwaduhaye umwanya wanyu kugira ngo tuganire kuri radiyo ya diaspora nyarwanda One Nation Radio. Ubutumwa ni mu magambo make cyane, aho turi hose yaba byashobokaga, ariko cyane ndabyifuriza urubyiruko guharanira kuba abanyarwanda. Duharanire kuba abanyarwanda kandi byumvikana muri asansi yo kuvuga ngo dukunde igihugu cyacu, hanyuma ibyo dukora byose n'ibyo tugerageza kuba cyo byose tubiganishe tubyubakire kuri uko gukunda igihugu, kandi ntiwakunda igihugu udakunze abanyarwanda. Murakoze cyane. Namwe.